Ariko rero umugabo ntabwo usa nk'ibipangu byawe, reka da, nta naho muhuriye. Kugira ngo ngere isura nk'iya sima se. Ariko rero umugabo ntabwo usa nk'ibipangu byawe, reka da, nta naho muhuriye. Kugira ngo ngere isura nk'iya sima se. Oya, si icyo, ahubwo gato kugira ngire isura nk'imicanga se. Aya. Ngire isura nk'ibirahuri se. Ngire isura y'iki? Urumva icyo nashatse kuvuga? Tugende, wasanga ariwe ugiye no kubishyura. Oya mugabo, rwose ndakubwiza. Aha, uyu muntu ni uwanyu. Uyu muntu se? Guseka gutyo utaranshira amafaranga nyine ntabwo kubipangu byanyu ntabwo bibaho. Mujye n'amazu nakubwiye ngo muhora munsaturira inzu, n'izo nseko zanyu ntabwo nzishimiye. Uyu mugabo. Moze! Uyu mugabo ko ndeba ari umugore. Wintunga urutoki. Moze! Aya mazu yakinye beta. Aha iwanjye. Ya nshuti yawe iraje, ngwino uyirebe. Mubwire konje. Mpamagarira agire vadere yaje. Vayo. Amafaranga yanjye. Hari n'undi muntu ugushaka bari kumwe. Aho sirani rodisha. Agariwe cya gisaza. Vugisha ukuri, yego niwe. Yego, ntabwo ndi bwihakane, ni amazu Yego, y'iwanyu cyane niwe. Cyane mbirukane. Abahungu banjye nuko babayeho, ntabwo bajya cyane we. Habuze iki ko ndeba mubanye nabi? Ntabwo bishyura, sibyo mba ndi kuvuga, ntabwo bishyura aba bahungu. Utu tuzu kutwishyura ubu si ibihumbi Uduki? 5 5. Uduki? Arayaguha. Arayaguha. Okay. Aya ni amazu yanjye. Aziranye n'inshuti yanjye kandi uyu afite amafaranga, ubwo araza Ubu si kumuguriza. asa n'amafaranga. Amasaha mabi. Kari kumbwira ngo kari kumbwira ngo nsa ngo ko ntasa n'ibipangu, ngo afite asa n'amafaranga. Ntabwo yabura kuba ayafite. Ni ngombwa se ngo use nayo? Nanjye si ngombwa ngo nse n'amazu yanjye. Rero Moze! Nakomeje kukuba, ariko yamaze. Ngo ngwino wa muntu aguha amafaranga wishyure landlord. Yaza gutuma mwubaha, ugasanga mukubise n'urushyi ntabishaka. Mutangiye kuzana n'abantu Ubwo rero- barwanya mu gipangu Oya, cyane. si icyo. Uraceka ino nkoni nyijyana na kubera iki? Ni ubusaza. Moze! Ni umusaza njyewe uri kubona nshaje. Oya, ni kuvuga ubusaza bw'inkoni, aha. Moze! Ntabwo Yo! wakurikiye. Mugire Ngwino! Ndabona bose ndabasohoramo uyu munsi, ndanabirukana. Ngwino! Hagarara gake, mutansenyera sima, mudatesenya sima, we uri kwegama nabi. Moze! Mwarimo mutuma bigira. Ni ukuvuga ngo mwebwe mumubwire vuba vuba, niba ari wowe ugiye kumuha amafaranga, mukore transaction vuba vuba, nta Mwagiye kuyambaza. Biba byoroshye. Iyi ni muyamuhe rwose, nta Muze. kibazo. Oroha rwose, oroha. Ndabona mu mazu yanjye. Oya, ibikorwa remezo. Moze! Asisha igihe naguhamagariwe waje mwana. Wenda namukumbuye si. Ibintu by'urukumbuzi bituma amazu yanjye Kumbe asaza. ni Beteri wa. Mwitonde, ibyo bintu nibyo bituma amazu yanjye asaza, agaturika, akameneka, akagira gute. Wari umbwiye ngo iki? Iminota yanjye yashize, iminota yanjye yashize. Uyu muntu mupfana iki muri ano mazu yanjye? Uyu ni umuvandimwe wacu yaraje kudusura. Yaraje kubasura. Ubu saa 6 mu kanya wese yanjye araba yuzuye. Muze, icyo kibazo. Mu amafaranga. Muze. Ntabwo nnya. Oya. Azanywe no kuzuza wese zawe. Ubu se wowe ntunya? Muze. Ariko nta nabishyura amafaranga yuko Asinandira. Kuko niba iminota 30 waduhaye yaburagaho iminota. Yes, hano ni mu mazu yanjye, ngomba niyo wampa 30 naza. Nababujije kwegama. Ariko rero- nababujije kwegama, mutazasaza, yego. Oya, mwigora landlord. Yes. Ikiri kibazo ubu si saa 6:50, ngiye muha iminota 20. 20 yo kumpa amafaranga yanjye. Uyu ni umwuka ndi gutakaza, muranyongera. Cyane n'agafanta. Ahubwo uyu musaza kuki mutamwica? Yego sha. Byagenze bite? Na fanta irimo. Imwe se unywa iyihe? Fanta, citron, coca cola? Fanta. Aha, nta nubwo kuki atagorana mwe mukamugora? Ya, nibyo mba ndi kuvuga. Tuba twamugoye. Ubwo rero ni ayo masaha. Ndaje, nta kibazo rwose. Ah, nizere ko ufite isaha rwose. Sawa. Uramudukije nimba ugiye kuduha Ngiye buriya amafaranga. rwose ntumvishe amagambo mvuze ukumumbona, nta uretse iyi telefone ye mfite y'amafaranga ifite agaciro. Sha, udusuriye. Habe n'ijana. Udusuriye igihe ndumva biri Buriya bugere rero azajya aza ngiye mubwire ati ari ku mufuka. Uzajya umubwira se kandi udahari? Ahubwo ubura uramubwira. Urumva nari nihuse. Nimba umubwiye ngo wari Ikintu kwishyura, ngo wari mbashimiye, kuduha muba ahantu amafaranga. heza. Ngeze hariya kuri gate, ko mufite gate nziza. Dufite gate nziza, ariko landlord we ni mubi. Landlord mfite, numvishe urusaku wowe warebaga, numvaga wagira ngo yarabusanye amufashe mu mashati. Ariko rero namwe mwahindanye Aseka. gukomeza guhagarara n'abasuye. Karibu muvandi, karibu. Yewe, ubundi rero ni ibintu nabuze kuva kera, izi nzu naziyozaga kuzisuriramo abantu no kuzibamo. Moze, ubwo ni isake aguka. Ubwo rero ngiye buranzi guteka, kandi amasaha wumvisha kandi uzi ku masaha niyo bitangiye nagira vuba. Ntacyo, ubwo muha amafaranga weho, umuhungu wanjye agiye guhaha, ubwo hari udufaranga uzanye muhereza. Ahubwo se shahu. Hariya Weho iyo witora, kuvuga ko ari ugutaruka. iyo witora ukazana Banza wumve. umuntu hano. Kuvuga ni ugutaruka. Landlord agize atya adutwariye amakaroni, udususa twari dusoromye natwo me. Mbese uramuvana afite Turamukiza. amafaranga, afite amafaranga uri Ntayafite, kugira ngo arayafite. Tukamuzanye. Yamuyobewe se? Ntayafite. Tukamuzanye kumara. Hoya, kandi aje kudusura bisanzwe, ahita agenda. Aje kudusura? Ahita agenda, siko yavuze se? Ese kurya ibya saa sita atarabirya? Ntacyo byanyobeye, kandi ntabwo biri budukwire pe. Kandi abonye uriya mujyi tutanakorana, aduteje landlord ngo afite amafaranga. Ariko nanjye ndabona yarahindutse umujene, afite amagambo menshi utamenya. Ayo, ngo uriya mushyitsi ni uwawe, reba uko wiranga, ngibyo nta nubwo bindeba kwanza. Ngende tubisangire biriya, hanyuma wowe ubwirirwe, cyangwa njye mbaharire mugende mubisangire, njye mbwirirwe. Duharire, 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 kuko umushyitsi rega n'uwawe. Nanjye umushyitsi ari uwanjye ntabaharire, ariko kubera ko umushyitsi ari uwawe, duhariye turarya biriya byaraye muhe, nta kibazo. Nta nubwo twanasaranganya kugira ngo tubisangire Oya, turi. Ntabwo twahaga pe, kandi tutagira ngo ni n'ubugome. Agenda, ngenda mu biryo, ubwo nashaka kumenya ko Oya, ntubabare. kubisangira cyangwa Oya, tutabisangira. ntubabare, nta bugome burimo, ariko ntabwo twahaga turi batatu. Hari nyine ubwo bikora uko ubyumva. Oya, ntugire ikibazo rwose, kandi wumva utuje. Wumva utuje ku mutima ukeye. Yatangira gutya. Wongere ushiftinge. Kuri wowe. Kambatere story rero. Iyo story nshaka kuyumva pe, nkunda story. Kera habagaho umuhungu, nta kibazo yari afite, yikodeshereza inzu, aza guhura n'undi muhungu, bahurira ku kiyedi. Uwo muhungu aramubwira ati: "Se wamfashije nkabona ahantu ho kurara iminsi 3?" Ati: "Ko wenda nanjye naba mbonye inzu yanjye nkagusiga mu nzu yawe." Uwo muhungu aravuga: "Nivayo mbe nkucumbikiye mu minsi 3, nubona inzu uzahita ugenda." Iyo minsi 3, uzi ikintu cyaje kuvamo? Amezi 3 yaranze kugenda. Ko babanye nabi? Aho icyo si ikibazo. Nagize gutyo, nagize gutyo agahinda. Iyo nkuru ariko. Ariko urumva ko Yagize gutyo, uwo muhungu na wa muntu yarwaje ngo abe aho, nawe abazanye undi muntu ngo babane muri iyi nzu. Aba batatu. Babaye batatu. Ariko njyewe ndumva wa muvandimwe wa mbere ntako atagize. Ntako atagize. Uwo waje bwa mbere yadobeje ibintu, ntako atagize, yarabidobeje. Ubundi se ushatse kuvuga iki? Ariko icyo nshaka kuvuga ntabwo muri kucyumva, eh? Ntabwo muri kucyumva. Nimba ari njye waje hano muri iyi nzu ntakuzanamo, urumva nawe warangiza ugahita uzana uyu nguyu gegera ntaza yiva, njyewe munsi ko nabaho nishimye. Njyewe noneho narababwije ukuri, ndanabihaza. Nimba ari uko bimeze, buri wese hano arava hano agenda ukwe. Ese wakigoryiwe, njyewe iyo nkwemvita mu kuza kudusura, nako kudusuhuza, ntabwo ari ukudusura, ukamara imyaka 3 hano muri uru rugo wirirwa uneza uno muvandimwe wasanze tubana neza, wumva bizakumarira iki? Ase mureke mbabwize ukuri, sibyo? Navuze ko tugiye kubwizanya ukuri, katubwizanya ukuri. Njyewe ntawe, ntabwo mfite gahunda yo gutinda, sibyo? Oya, dore uko byagenze. Warihuse twarakubonye. Oya, nakoraga hano hepfo, urumva? Noneho nza guhura n'umuvandimwe, aravuga ati: "Mwakuri iki gipangu." Avuga ati ubwo reka nzahanyura umunsi umwe mvuye ku kazi ngirente mbasuhuze ku kazi ngiye ibyo bigenda nabi baranyirukanye. Banyirukanye nawe ati itike ni iki, nta mafaranga yagiye bakwirukana baguha itike badukurikiye de ntabwo baguha itike bakwirukanye ugendera Ufata muri wa sevingi. Yahe ko yashize? Yamenye ko yasevinga ate? Yashiye. Ubu, akadege ntikankozeho ubu nakwemeza ubwo nakankomeza. Akadege. Mvuze ubwo rero. Akadege. Oya, nshaka kuzana indege aha ni ku kibuga cy'indege ubwo dukomeze noneho njyewe nari nzi ko ngiye kuza nkabasuhuza nkaba n'amazi inyota yari inyishe urumva kuva mu kazi nkahitangira nte Ukomeze. Aha wabimenye ubwo rero naraje ngera aha nsanga ni ibibazo avuga ati rero njyewe umutima mwiza kuva mu cyaro urabizi. Ntabyo azi. Ubizi. Ntabyo nzi. Ubwo njyewe burangira umutima mwiza uwo mutima mwiza rero nasanze muri mu byaro ibyago sinabibasigamo ndaga tubane mu bibazo sibyo buriya ngo umuntu ifatanya nawe mu bibazo tukabinyuramo None se, hano ko twanyuzemo. Ugabanyije imitwe n'amagambo yawe adafite umumaro kuri twebwe igihe wahamaze watumariye iki landlord ukiza hano bwa mbere ntabwo muduteje ngo ugiye kumuha amafaranga hari ayo wamuhaye? Oya, umbajije ikibazo cyiza. Oya, umwanzuro wafashe Uretse imbabazi. noneho ngenda ndawushyigikiye aho nabera ndawushyigikiye. Nawe. Umva njyewe. Muravana hano. Ujya kandi Muravana. umva urahava. Ariko rero urahava. Urava hano. Urahava. Urava hano rwose. Urahava none se hari imikino ihari? Waramuzanye urava hano. Asoza ibintu. Oya. Warumbajije ikibazo Ngomba cyiza, kugenda. sibyo nanjye kambaza ikibazo muvugishe ukuri kuva nagera aho si mumaze amezi 3. Yego. Mutetse kangahe? Akariko kose wahashye kangahe? Wahashye kangahe kugira ngo tubone ibyo turya? Cyangwa weho wahashye kangahe? Ese wowe kuri bosi wacu twita kuri bosi wacu wahashye kangahe? Amakaroni landlord yatwaye ntabwo ari byo wari wayahashye. Igagaze. Nahashye kangahe? Igagaze. Ubonye imbaraga Amavuta mumaze mwisiga wowe wikotora wagira ngo uri inzovu. Naravuvutse sinyisiga ahubwo ndisiga ubu buvuta bwa veni muri kuzana nibwo. Urumva? Njyewe reka mbabwize ukuri. Ntabwo tugomba kwitana ba mwana ahubwo uyu muvandimwe yaje yivanga mu mitungo yanjye nawe yagenda. Oya. Njyewe mureke mbabwize ukuri. Njyewe reka mbabwize ukuri. Oya. Uko kuri muri kuvugisha mwese nta kurimo. Mufate umwanzuro ufatika. Niba utaha iwanyu utaha iwanyu dusigira amahoro hano. Uremera gutaha iwanyu? Uremera kuhataha? Ariko rero sinagaruka. Uremera gutaha iwanyu? Banza wikirize uremera gutaha iwanyu? Ariko mwagashoje ibibazo sibyo? Wewe uremera gutaha iwanyu? Naje i Kigali guhiga amafaranga bro. Urumva? Turi gupfa iki ubu? Niwe ndi kubwira uremera gutaha iwanyu? Turi gupfa iki? Wewe uremera gutaha? Njyewe mwatsaze mu nzu nimugende ndasigara niba. Ariko ukwezi ni wowe kwishyura nawe wenyine cyangwa tubafatanye. Babwize n'ukuri ndi kubanenga ikintu kimwe. Narababaye kuza nkasanga muri abasore bangana gutya mwenda gusaza nta n'umwe urazana umugore. Mfite igitekerezo cyo kuzana n'umugore. Umugore nirakura wegenda uzana umugore. Ugenda umuzane nyine. Kuko ufite amafaranga ndagushyigikiye. Rwose nzabagurira pe. Murakigiye kuzana umugore iyi nzu kubamo nta mugore birangora. Icyerekezo nashyigize hashize icyumweru mba muri iyi nzu. Mbona kuyibamo nta mugore mfite birangora pe. Ngiye kuzana umugore tujye twibana amaha. Rega mwebwe niyo mwazajya mu mwihengeka gutya. Tayari. Wirirwa uburana. Umugore w'umukire afite wabwirwa gute? Njyewe mbehe. Wewe ni ngombwa warakihengeka nta hantu runaka. Uyu nguyu abehe. Ibi si ibyatsi. Ese uwo mugore uzaba wese uri igiki hano? Ni umukire. Uri igiki hano? Kiza n'umugore ukadusohora. Erega iyo umaze ahantu amezi 3 warabaye nawe umusangwa muri izo karitsiye. Kugira ngo utari umusangwa agenda ufate ibintu nta kintu wazanye. Ntacyo yazanye. Ni njye wamwizaniye hano. Sohoka kandi umfashije nawe musohokane. Ntasohoke. Musohokane. Kumuherekeza se kumwamugeza kuri feti ntabwo ari ibintu bikomeye. Musohokane ukomeza ugenda nawe ntabwo umushaka. Haguruka. Haguruka. Muhaguruke musohoke. Haguruka. Haguruka muvandi. Biriya bintu byo kwitabishwa amatelefoni byo kugira ngo atinde. Urumva? Ariko nawe wituze. Oya ntuzi ko byarangiye se. Wirakara muvandi, wirakara ariko. Situwasiyo zose twagiye tunyuranamo, ibintu byose bikomeye twanyuzemo, utu ni two turi butunane. Oya n'uduhumbi veni uraza kohereza harya kawunga kagura angahe nawe? Ariko 25. Oya umuvandimwe kubana nawe ni ingirakamaro. Oya ni makumyabiri. Mufata komeza uduhumbi veni se. Nakumaze. Muri Kigali Umuvandimwe. Ariko ntacyo dushyira. Ariko mbitekerejeho cyane nibyo nakubwiraga. Nsanga umuvandimwe nta mpamvu yo kumwirukana gutya. Wamwirukanaga ajye hehe ko nabo aba yaravuye iwabo aje guhiga muri Kigali? Nta kintu twaba tumufashije. Ahubwo se Kandi uzagenda uyambaye. Wahamagara umunyonzi akakaza arasa. Sawa. Ako kawunga. Muvandi. Ubwo reka ngende. Uretse gato. Tubitekerejeho dusanga twatuma umunyonzi. Kuba twakwirukana, itonde wimehana, kuba twakwirukana ntabwo twaba tukugiriye igitekerezo cyiza nk'abavandimwe. Urabizi twarabanye mu bintu mu byiza. Ntabwo nyine nagutererana cyangwa umuvandimwe nkagutererana. Oya, kumutererana ni ikibazo. Ntabwo ari kwigarura. Ntabwo nagutererana. Ntabwo urumva niba wari utangiye kugira igitekerezo cyo kuzana 20,000 muri famille, ubu twabaye famille. Turi famille, twe turi umuryango. Ikibazo cyawe ni icyanjye, ni icy'uyu, ni icyanjye. Musanze kagura nk'akawunga 14. 14,400. 14,400. Oya, karuriye. Muzakenera inyanya. Oya, ni umutara. Twakenera inyanya. Ni umutara. Umutara niba ari umutara. Ndabona kiri muto sha, nkorera agatotari k'agafuka k'akawunga 20,000. Ubwo ni 14,400. Nakongeraho wenda 8,000. Oya, inyanya ntabwo izi z'8,000 ntabwo wazakina, ahubwo inyanya za iyo byafubusa si ubwo ni 16 biri buhagarare. Gushyiraho nta kintu twakenera. N'amavuta wenda y'1000, si byo? Yatwara ubwo ni 14, hagati hasigara bitatu. Bitatu. Harasigara bitatu. Nabaguramo udufanta zo mukanywa bakabaha andi mafaranga. Umuvandimwe n'uyu. Tuba twarakoze twizigama. Utangiye narakubwiye ngo kwirukana uyu muvandimwe ni ikosa rikomeye. Oya, uyu nguyu ni wa wundi bavuze ngo havuyemo umwe cyane. Buriya njye nubwo tuba tuziranye, nabonye ari inshuti nziza twahuza cyane. Buriya nta cyatuma abavandimwe batabana cyangwa ngo batandukane mu murabisangiye. Rero numva nibwo urumva muvandimwe kugira ngo tukwemve tuze hano hari abandi bavandimwe benshi twirukanye twanze kubaza. Uyu yaranambwiraga ngo ngiye kuzana umuvandimwe ariko uyu yambwira ngo uzana umuvandimwe nikubona nahise mvuga ati noneho uyu nguyu agomba kubana natwe niwe wanjye cyane. Ugira ngo wa mugore ntabwo ni wawe. Narabitekereje ko ahazaza cyane nta mpinduka rero ni iwawe. Ahubwo ubwo tunyarutse wabwira uwo muntu akazana akakuzana. Yego, noneho nanjye barahari. Noneho nanjye nari maze iminsi ndyama gusa nateka uyu munsi nakwinyagambura ngafatisha. Byageze se bikaba uko bishaka, ahubwo twashatse umukozi wo kujya nawe reba umuntu ubwira ngo agusunikire nka 5 twongeranye. Urumva icy'ingenzi ari uguteka ube hano uhabe uzava ari uko ubishaka. Nta muntu uzongera kukuvuga na rimwe. Nta n'uwamuvuze ariko mwamwitonze. Wabona ari andi mafaranga ntawamenya. Abakire se ko muvugana na benshi. Ceceka wo mukire. Kongeye kumvugisha se ugiye kwishyiraho twa tuntu twadusigayira ngo wayobeje. Wayobeje. Yahagarikisha iterera kuri mama yanjye, yahagarikisha vuba vuba. Ubuzima bwo muri ghetto ndabona ari hatari.